bavuga iki bavuga cyagiheburayo cyagisumere kandi babwire Yesu asarira birakomeye cyane ubutaha tuzagira dukomeye tuzane iki tuzane urwo rutonde rurero cyane ariko na utangare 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 biratangaje uyu munsi muri Iraq kuko Iraq muzi ko yaje kwigarurirwa n'ubwami bwishi cyane mu gihe cya Sumeri ariyo Iraq y'ubu ngubu ubwami bwagiye busimburana nibwo bwagiye bw'implanta indimi zaho nta gisumeri wasanga hehe muri Iraq uyu munsi icyo gisumeri urwo rurimi rwa Abraham rwa Noah rwa Adamu ruri hano mu Rwanda arekanone twasoze inshuti bavandimwe aho muri hose ku isi nubundi ni ya gahunda yacu idasanzwe irabagenda Rwanda Mission turashima uwiteka cyane ko ari gusohoza umugambi we dutangira iyi gahunda tutagiye gahunda tumaze imigihe umwuka we yatubwiye ngo hari urage kuduhishura abyoje kutubwira imana yatubwiye ngo igiye kuduhishura ibintu bimaze imyaka n'imyaka bitari bizwi itanya kutubwira ibya Edeni itanya kutubwira uburyo abanyarwanda b'abaheburayo bizanga ibintu natwe byabanje kuducanga nkuko ibacanga ariko Imana yavuga ngo izagenda ibisohoza izagenda ibyerekana rero Imana imaze kuduha nk'umurongo yatubwiye mu mushakashake mugene mushakisha mwuka wera azabafasha kugera kuri byinshi ubu tuvugana n'ukuri pe turashima uwiteka kuba twageze kuri revo yo kwandika ibitabo bitandukanye harimo ikingiki harimo n'ikindi tugiye kuba kubagezaho twamaze kwandika no gufinyora nibyo kivuga gusa kivuga uburyo abanyarwanda arabahiburayo kivuga uburyo Edeni hehe iri muri aka karere so rero n'ukuri nishimwe rikomeye cyane nishimwe rikomeye rero nkuko twababwiye twatangiye kwinjira deep twatangiye kugenda byimbitse ibyaka karere rero ntago twavuga Edeni gusa tutavuga n'umuntu wa mbere Adamu ibimuranga ese hari sano rya Adamu n'abanyarwanda so ari umuhanga umwe wende se ngira ngo ntabwo niyegereje cyane amazina yabo n'ibitabo bagiye bandika yasobanuye uburyo nyine Adamu abundi Adamu bivuga clay cyangwa se ibumba clay ibumba nicyo bivuze Adamu rero ibumba muzu ko risa Adamu nyine Adamu ni ibumba ni igitaka n'impamvu n'abamukomokaho nabo bafite umwemerere w'iki nabirabura Adamu ni umwirabura n'abamukomokaho n'iki nabirabura bavandimwe igihe cyageze kugira ngo tumenye ukuri amakuru dufite twakuye mu mafilime y'abakina Adamu ari umuzungu bantu ari abazungu ba Mose ngo ari abazungu ba Yesu ari abazungu amafilime twakiniwe tukakira nk'ukuri tukayarota tukagira gute bavandimwe icyo kintu tubyikuremo uko si ukuri ntabwo ari byo so rero noneho cyo tuvuga ari nacyo Imana yatubwiye hamwe n'umwuka wayo hari facts tugiye kujya tuzana umunsi ku munsi umunsi rero katurebe ya sano isano niri sano twabona hagati Adamu n'abanyarwanda uriyo hapimwa amasano hari za genetics sibyo zipimwa ya nubwo imyaka myinshi yabishize za carbone 14 zibasha kubipima habasha gupimwa za genetics cyangwa se umurage w'amaraso hari n'ikindi rero hari isano y'ururimi ni isano y'ururimi uyu munsi reka twivugire ku isano y'ururimi nubwo abize ibintu bya linguistic ibintu by'indimi haba ikintu cyitwa evolution de la langue evolution de la langue ni uburyo ururimi rushobora gutangira rukazatakara burundu rukagenda ruhindagurika kugeza igihe ruzatakara burundu hari fagite nyinshi cyane zituma indimi zihindagurika cyane cyane nk'iy'ubwami muzi ko amateka si dufite hari ubwami bwagiye bwigarurira ubundi rero iyo ubwami yagicuwe bwigarurira ubundi birangira n'amateka ahindutse n'umuco n'ururimi bigize gute bihindutse akenshi ubwami bwigaruriye ubundi bahita bemplanta umuco waho n'ururimi rwabo aho icyo dushaka kuvuga
reka turebe ubundi Adamu Adamu yishaka kumenya ngo yavuga guhera rurimi uture aba yasi ya mbere ubundi si ya mbere kuvuga guhera kuri Adamu kugeza ku kuri ba Noa na Abrahamu ubwo ndi kuvuga mbere y'iki mbere ye wa munana wi Babeli indimi zitandukana cyagihe urimi rwa rumwe yewe no kugeza kuri bani murode bari bani murode nabo bavuga kuri imirwande rwa Adamu izi ndimi zitandukanye zaje nyuma y'iki y'umunara wa Babeli ubwo batandukana rero ubuzima bwa hanga habwo ubwo muri Edeni tuzakomeza tuvugaho ariko reka tuvuge ba Noa ubwo inkugi ya gendagendaga hejuru y'amazi amateka arabizi ko yaguye hehe yaje kuruhukira ku misozi ya Ararate ni mu Rumeniya barumeniya rero ahantu basa nkaho bagukiye mbere uko banyanyagira mu isi babanje gutura mu kibo ya Kishineyare Shineyare ni igice cyo muri Sumeri ya kera rero niyo Mesopotamia niyo Babiloni ya kera ariyo Iraq y'ubungubu kiriya gihe rero bavugaga urimi rw'iki rw'igisumeri uyu munsi urimi rw'igisumeri rusa nka rutakibaho kuko hariya muri Sumeri haje kwigarurirwa n'abakarudaya abakarudaya rero niyo baje kwita bashinga urimi rwa rw'igikarudaya uyu munsi muri Iraq ntago wakumva rwose ntago wakumva igisumeri cyakira ntacyo wabona kubera iki ya evolution de la langue igisumeri biratangaje uyu munsi abantu bakivuga n'abanyarwanda nimvuga igisumeri ndi kuvuga ururimi Adamu yavugaga ururimi Noa yavugaga ururimi Abrahamu yavugaga ari nacyo giheburayo nicyo nirwo rurimi muri Yesaya 18 sorry 19 handi bavuga ngo icyo gihe ngo ibihugu bitanu byo muri Egiputa mu hagati ni ya East Africa bizavuga iki urunyakanani nibyo twasobanuye so rero urwo runyakanani ruvugwa nicyo giheburayo abantu basome wone se bibiliya ntagatifu haravuga ngo urunyakanani bavuga iki bavuga igiheburayo deka turere rero ese icyo gisumeri ndi kubabwira gihuhere ikinyarwanda icyo gisumeri Abrahamu yavugaga Noa yavugaga Adamu yavugaga aho gihuhere ikinyarwanda mu byukuri nicyo nababwiye Imana ituha uyu murimo yaratubwiye ngo izaduha fact isi yemezwa na fact sibyo isi yemezwa n'ibintu bigeze gute bigaragara kandi Imana niyo yagiye ibungabunga amateka biratangaje nki dictionary hari dictionary yanditswe n'ikipe y'abanyamerika bari bayobowe n'umugabo witwa John Hallalon ni inkoranyamagambo bakoze irahari buriya turizere ko tuzanayisohora niba ngombwa tuyihinde no mu kinyarwanda ahavuga icyongereza kuko bonese hari ikisumeri bakavuga n'icyongereza kugira ngo n'abanyarwanda bazayumve tuzafata inkoranyamagambo no tuzayihindura mu kinyarwanda abantu bumve muzatangara ya ni ibintu bitumace kabisa reka turebe nk'amagambo amwe n'amwe mu gisumeri nkigiye kuri page ya 90 y'idictionary y'igisumeriya iravuga ngo page 90 bavugamo ijambo gasani ni umugore cyangwa se ni umwamikazi queen yes ndetse saho ngaho kuri page 90 gusa no kuri page 56 bagira gute bongera gusubiramo bavuga ngo gasani ni queen ngo ni maîtresse sibyo muri make ni umugore w'umunyacyubahiro cyangwa se w'umugabekazi bavandimwe amateka yacu abazi umugani y'impanuka iyo muvuga shyerezo ngo umugore w'umunyacyubahiro yari afite yitwa gasani si gasani mufite reka bavandimwe n'ukuri n'ibitangaza mu maso y'isi yose n'ibitangaza mu isi n'ibitangaza mu Rwanda ngiyi inkoranyamagambo
mu myaka 5000 muzi namwe evolution y'urarange mu myaka 5000 bishize dore gasani sibyo gasani ijambo gasani muri dictionnaire yo mu gisumeri baburahamu uri kumva kiriya gihe umugore munyacyubahiro umukwini bamwitaga ndi bamwitaga gasani biratangaje umunsi igasari byaje kurangira abaye ikindi kindi mu mateka y'u Rwanda biratangaje reka mbereke irindi jambo kuri page muri dictionnaire page y'110 harimo ijambo ryitwa kigali bavuga ngo ni big place ngo ni great earth uri kumva kigali murabizi namwe kigali abantu batazi n'impamvu umurwacu witwa kigali bavuga ngo ni igihugu kigali noneho bavuze ijambo ngo ni great earth ngo n'isi yagutse isi nini mushiki wacu uri ya Louise mushiki wacu uri mu munyamabanga mukuru w'ibihugu bivuga igifaransa hagitabo cyanditse kiba ngo Rwanda means universe urwanda bivuze iki sanzure bivuze isi yose kare ko rumeze ku Rwanda ruvuga kwaguka ngo ntugere imbibi so rero ngirango ane mu mitekereze y'iki y'abanyarwanda reka mabwire ikintu gikomeye hano kigali ubundi bivuga iki bivuga igihugu kigali cyagutse mu n'impamvu cyagutse mu mitekereze cyagutse mu bwenge ibaze namwe mu nkoranyamagambo mu magambo baburahamu iyo bavugaga kigali babagavuze ikintu cyagutse isi yagutse turengiri ijambo kigali dufite umunsi umurwa mukuru w'iki u Rwanda Aburahamu yarazi ko Adamu yarazi ko kigali ukumva kigali ubusono bwa kigali niko Adamu yabwumvaga ibi bintu biri too much birakomeye cyane yewe data we hari gihe nuko ubona ibintu Imana yarahishe iri guhishura kumva uratangaye ibi bya Eden byose ngo batabyumva ntago twabarenganya ariko mumenye ngo igihe cyageze kandi kuba biri guhishuka hano inyuma hari ibitangaza bikomeye cyane hari inyuma hari ibintu biremereye bavari uru Rwanda mubona rugiye kwaka rugiye gukoreshwa ibintu bikomeye cyane wende se hari nk'ijambo kuri page y'111 nanone harimo ijambo riba ngo nge ngo ni I nge ni I myself njewe je siko bimeze ndetse yewe ni ya je ntabwo ari jana ya ni je yaga kandi muziko ejo bundi 2014 ndetse ko nabonye ibintu by'indimi bigenda bihindagurika 2014 hari iteka ryari ryahindutse rivuga ngo jana ya ntibikivuga je ahubwo iriya ga nyine kongeraho ngo nizo giye gukoreshwa muziko hari havutse mu byukuri impaka ndende amagepfo irege ivuga nge reka mabwire hano hari amagambo menshi cyane hari gihe tuza kuri urutonde turwerekane uretse ku cyifuzo cyanjye niko iyi nkoranyamagambo twayifata tukayivana mu cyongereza sibyo igisume kikaguma ari igisumeri noneho rero ibiri mu cyongereza tukabikira mu kinyarwanda muzasanga neza igiki igiheburayo sibyo igiheburayo iki gisumeri aricyo giheburayo buraka mabwiye hari kitwa igiheburayo kigikarudayo muzi tuvuga hari abantu biga ngo bafite igiheburayo ariko wowe ugasanga ni igikarudayo kivuga bundi igiheburayo cy'umwimerere kiri hehe kiri hano mu Rwanda nitwe twenyine tugize gute twasigaranye urwo rurimi kuba ugize ibibazo byinshi cyane ariko reka nongere nsome umurongo umwe mite nsoza muri bibiliya wende se nakwifashisha nanga nta kibazo sorry muri bibiliya kadusome 18 umurongo wa 18 haravuga ngo uwo munsi igihugu cya Egiputa hazamo imidugudu 5 ivuga urunyakanane abantu basome bibiliya ntagatifu haravuga ngo icyo gihe imidugudu 5 izabivuga uruheburayo igiheburayo rero ni cya gisumeri cyambi ko ijambo ubundi haba heburayo n'abantu bakomoka kuri Aburahamu nawo komoka kuri Heber washem so rero
ururuheburayo ururimi rwa Aburahamu kuko ari we muntu waje kugira amateka akomeye cyane kandi Imana yavuga ngo izamuhindura ubwoko bukomeye nirwo rurimi Nowa yavugaga nirwo rurimi Adamu yavugaga muri kumva rero biratangaje ngo muri Egiputa kweri muri Egiputa mu hagati hari imidugudu itanu twarayivuze n'iki twarayivuze rega ni ya midugudu yagize u Rwanda kera rega ariko Yesaya arayidentifia araba ngo ni imwe ivuga ururimi rumwe ariko ngo umwe muri yo uzaba ari umurwa w'iki ngo wizuba uwo murwa w'izuba rero iyo bivuze umurwa w'izuba ibivuze ni urwanda bavugamo hano nukuba ngo numurwa ni igihugu kizarasira ibindi bihugu ibingi nibyo tuvuga umunsi ku munsi rero numurwa w'izuba hari izindi bibiliya zivuga ngo numurwa wo kurimbuka basobanura nabi ariko mfite nka version hano ya Bible iba ngo Town of the Sun hari yitwa hari izi English iravuga ngo ni Sun City hari mfite ama version menshi cyane hano bavuga ngo numurwa w'iki w'izuba bavuga iki bavuga cyagiheburayo cyagisumere reka mbabwire rero sasarira birakomeye cyane ubutaha tuzagira dukomeye tuzane iki tuzane urwo rutonde rurero cyane ariko na utangare biratangaje uyu munsi muri Iraq kuko Iraq muzi ko yaje kwigarurirwa n'ubwami bwishi cyane mu gihe cya Sumeri ariyo Iraq y'ubu ngubu ubwami bwagiye busimburana nibwo bwagiye bw'implanta indimi zaho nta gisumeri wasanga hehe muri Iraq uyu munsi icyo gisumeri urwo rurimi rwa Aburahamu rwa Noa rwa Adamu ruri hano mu Rwanda igisumeri rihari sigewe yanditse so ni ibiri mana ibarabitse kugira ngo igaragaze icyoro cyayo why rero why hari bitangaza bikomeye kaba gwikiryo gikomeye imana yigeze kutubwira ngo isi iziga ururimi rw'ikinyarwanda igihe kizagira isi yose amahanga yose yiga ururimi rw'ikinyarwanda ntago nabyumvaga kumve ni rwo rurimi rw'umwimerere ni rwo rurimi rwa Adamu ni rwo rurimi rw'abaheburayo ni rwo rurimi rufite agaciro ku isi ururimi rw'ikinyarwanda rugiye kuzigwa mu mateoloji rugiye kuzigwa mu maniversite rugiye kuzigwa mu maniversite akomeye yo ku isi rugiye kuzigwa n'abaperezida bo ku isi n'abasava bo ku isi bagiye kuziga iki ikinyarwanda nituvuga rero ngo turi guhisha ibingibi ntimugire ngo hari n'ibintu byoroshye n'ibintu bikomeye icyo cyo cyo witeka kigiye guhishuka reka sureze hanga tuzongera gutaha murakoze cyane